Haleluya. Ibi turi kwiga ni ibiramba ni ibinure, kandi dufite umunsi wose wo kubijya n'ejo bundi umwaka ukazarangira. Nijoro twaganiriye nyuma yuko tuganira n'abashumba babayobora ijambo twagira intego y'uyu mwaka, turavuga ngo ni ukubaka itorero ry'igihugu. Haleluya. Dukunze gutekereza ko gukorera Imana cyane cyane ari hanze, mu bupasiteri, mu bwarimu, mu budiyakoni, mu buririmbyi, mu kujya gusenga, ariko no mu Rwanda dutegereje. Haleluya. Mu itangazo rimwe baduhaye ubu muri inama y'i Kigali baratubwiye ngo abapasiteri umunsi wo kuwa mbere ni uwanyu. Kuwa mbere nimuzajya gushaka umupasiteri kuri biro, ni umunsi wiwe. Natega imodoka akajya i Kigali ni akazi ke, nafata urugo rwiwe bakaja hehe sinzi aho bajya basohokera mu Ruhengeri hariya mu Birunga, ni uburenganzira bwe. Haleluya. Kuko urugo rwiwe rwize gute ruramutegereje, kandi nafata umwanya kuba ngo uyu munsi ndasengana n'abana banjye, ntuzamukome uvuge ngo si itorero ko waritaye, ni inshingano ze n'itorero ryo mu rugo. Haleluya. Rero niyo ntego y'uyu mwaka, turifuza ko uyu mwaka uba uwo kwita ku miryango yacu tukabarera mu buryo bw'umwuka. Hari ukuntu abana tujya tubibagirwa. Kera ngo abantu bakuru ne baryaga ibishyimbo, bukeye igishyimbo kimwe kirayoba kijya mu biryo by'abana, ngo umwana yakwira ngo agiye gusanga ibindi, kubera ko yumvaga adafite uburenganzira bwo kugira gute bwo kurya ibishyimbo. Kera tukiri abana twaragishaga tukabahanga tunywa amata gusa. Noneho umunsi umwe abantu baza kudusura bakazana umutsima, ubugari bwa kawunga. Bwahagera abantu bakuru nibo bari bafite uburenganzira bwo gufata igice kinini. Hakaba n'igihe abana bahengera abakuru baragiye bakagenda bakanuforaho gatoya, ariko biteguye ko abakuru nibagaruka bari bubabaze. Umunsi umwe hari abana babiri bahamagaye baravuga bati ninde wariye ubu bugari, bose batinya kuvuga. Noneho baza guhamagara ngo bamushyira ku ruhande bati kanaka yavuze ko ari wowe, nawe atari ko twabusangiye. Urumva nta burenganzira yari afite, ariko n'izibika zari iki zaramage, kandi gutaza agakura baga iki umutavu. Ndagira ngo bene data, abana ntitwumve ko ari abo kwicara gusa no ku bisambi. Hari igihe mubagurira imyenda myiza hariya mu mujyi, akaza kwicaza ku musambi. Ubu nta mvura yaguye, imvura nigwa turaza twakandagira ubwondo, bagende bicara hariya ku misambi. Nibarangiza nutaha utangira gukubita umwana ngo wiyanduje, yanduje se atari we wabiteye. Dufate igihe twegera abana bacu tubaganiriza ijambo ry'Imana. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo nibamara gukura ngo ntibazabivamo. Siko birivuga. Niyo ntego y'uyu mwaka. Ndatekereza ko tuzagira igihe kinini cyo kubiganiraho. Dusoma inkuru za Filimoni Pawulo amwandikira avuga ko ari kumwe na Timoteyo, hanyuma aramubwira ngo ndakwandikiye wowe Timoteyo. Yari ari kumwe n'abandi bantu babiri, uwitwa Afiya n'uwitwa Rukipo. Umwe yaramwise ngo ni mushiki wacu, undi ngo ni umusirikare mugenzi wacu, ariko aravamo n'itorero ryo mu rugo. Haleluya. Ndabandikiye avuga ukuntu bafite urukundo, afite ukuntu bafite ukwizera, kandi uwo rukundo no kwizera kwabo byamamaye, n'Imana irabinezererwa, n'abakristo birabafasha. Arangije aramubwira